Reka tubahe ikaze kandi tubashimire inshuti abanyarwandakazi mwese aho muherereye mu mpande zitandukanye zigize igihugu, mwese muri hanze y'igihugu tubahe ikaze kugira ngo tubane muri byinshi bigiye bitandukanye no kuvugwa hano mu Rwanda. Tugiye kuba tuganira ku byamamare nyarwanda byazize jenoside yakorewe abatutsi, ndetse tunagaruke ku byamamare bikomeye cyane ha mu Rwanda ndetse no muri Afrika byagiye bitanga ubutumwa bukomeye cyane hano mu banyarwanda muri rusange, bugenda ubutumwa bucaracara, ndetse benshi mu byamamare bagiye bahuriza hamwe ndetse bagenda baha u Rwanda ihumure, ndetse babwira abanyarwanda musange yuko badakwiye guheranwa n'amateka ndetse badakwiye guheranwa n'agahinda amateka u Rwanda rwanyuze mu mwaka w'igihumbi 1994 muri Mata. Rero tugiye kuba tugaruka muri rusange kuri ibyo byose ku basiporutifu ndetse n'ibyamamare byagiye bizira uko byavutse kiriya gihe. Ubwo rero turaza kuba tunagaruka ku bahanzi b'iki gihe, ku byamamare by'iki gihe, ndetse nabyo ubutumwa burimo gutanga ubuhe butumwa muri rusange. Ya mpano yatanze ubutumwa, ndetse n'uwo bita Bwiza Emerance yatanze ubutumwa, Eric Senderi nuko, ndetse n'umuhanzi umwe mu bakomeye muri Afrika nawe yagize byinshi atangaza muri rusange. Nawe rero turaza kuba tugaruka ku butumwa muri rusange bwagiye butangwa. Bwa rero turaza kuba tunagaruka ku gikorwa cy'uyu munsi cyo kwibuka aho cyabereye hariya mu karere ka Musanze. Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente aho yari ari kumwe n'abanyarwanda muri rusange barimo gukomeza twiyubaka aho bagiye gusura imibiri y'abazize jenoside yakorewe abatutsi ku rwibutso rwa Busogo, aho rero basoje gushyira indabo ku mibiri hariya ku rwibutso rwa Busogo, maze bakajya rwose muri stade ya Kave mu Busogo ahahoze ari Izayi Busogo muri stade, maze bagakurikira ibiganiro ndetse bakumva n'ubuhamya bw'abaturage benshi ndetse n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi benshi. Ubuhamya ubona yuko byari bikomeye, ariko turaza kuba tunagaruka ku butumwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika akomeje kugenda atanga muri rusange. Ubwo rero turaza kuba tubibutsa yuko Perezida yatangaje amagambo avuga yuko sinasaba umuntu kubaho, nihangane gato, sinasaba umuntu kubaho, tuzahangana, ntsindwe, ariko hari amahirwe ko iyo uhagurutse ugahangana uzabaho kandi ubeho ubuzima bwiyubashe ukwiye. Excellence Paul Kagame, nyakubahwa nyine umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame, n'ubutumwa akomeza kugenda atambutsa muri ibi bihe turimo, uburyo nyine abanyarwanda baciwemo ibice bibiri bakagirwamo amoko kandi mu by'ukuri ari bamwe. Ubwo rero akomeza kugenda atangaza ndetse anavuga ko abanyarwanda ibyo bidakwiye, ndetse abanyarwanda bakwiye kumenya yuko ari bamwe kandi bose ari bene mugabo umwe, twese turi Kanyarwanda. Ubwo rero ni ubutumwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika akomeje kugenda atangaza avuga ko ibyabaye hano imyaka 30 ishize ntibizongera kuko hari abantu bazahaguruka bagahangana, bahanganira ishema ry'abanyarwanda ndetse n'ishema ry'igihugu muri rusange. Ubwo rero ni ibintu bikomeye cyane iki gihe turimo. Ibyamamare nyarwanda, ibyamamare byo hanze y'u Rwanda byakomeje kugenda bigaragaza yuko biri kumwe n'u Rwanda ndetse bashyigikiye u Rwanda, uburyo rwahagurukiye kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside mu banyarwanda ndetse n'amacakubiri mu banyarwanda muri rusange. Reka tugaruke ku butumwa umuhanzi nyarwandakazi yageneye abanyarwanda muri rusange, ndetse ayakomoza nyine ku kwibuka ku nshuro ya 31 kwibuka twiyubaka. Uwo bita Bwiza Emerance yagize ati, muri ibi bihe twibuka ku nshuro ya 31 jenoside yakorewe abatutsi, nifatanyije n'abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko ababuze ababo bazize uko bavutse muri Mata 1990
na kane. Ndasaba urubyiruko by'umwihariko abakoresha imbuga nkoranyambaga kudaceceka mu gihe babonye abapfobya ndetse abahakana cyangwa bagapfobya by'umwihariko jenoside yakorewe abatutsi umwaka w'1994. ubwo rero uwo bita Bwiza Emerance muri ibi bihe twibuka ku nshuro 31 jenoside yakorewe abatutsi yifatanije n'abanyarwanda by'umwihariko ababuze ababo bazize uko bavutse. Ati ndasaba urubyiruko by'umwihariko abakoresha imbuga nkoranyambaga kudaceceka mu bihe babonye abahakana cyangwa abagapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ubutumwa bw'umuhanzikazi Bwiza Emerance. Reka twute cyane tujye ku butumwa bw'uyu muhanzi ukomeye cyane muri Afurika, umwe mu bahanzi bagezweho muri Afurika nawe wagize byinshi atangaza. Uyu muhanzi uri mu bakomeye muri Afurika yiyongereye ku bindi byamamare nka Alikiba ndetse n'umunyagwenya Sing Sly, nabo bifashishije imbuga nkoranyambaga zabo bagaragaza ko bifatanyije n'u Rwanda muri ibi bihe byo kwibuka ku nshuro 31 u Rwanda rurimo kwibuka ku nshuro 31. Patrick King yifatanyije n'abanyarwanda baba i London mu Bwongereza kwibuka ku nshuro 31 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda umwaka w'1994 muri Mata. Ubwo rero abatutsi bazize uko bavutse icyo gihe abasaga miliyoni bapfuye kubera kuzira uko bavutse muri rusange. Ubwo rero no gukomeza twibuka twiyubaka niyo siroga ihari y'uyu mwaka ku nshuro 31. Abanyarwanda ntago bashaka kugira ngo hagire umuntu numwe uba wagaruka kugira ngo abacemo amacakubiri ndetse abe yagarura ugwango mu banyarwanda muri rusange. Rero bakomeza kugenda bagaragaza inkotanyi uburyo zaje kuba zibohora igihugu ndetse ubungubu igihugu kikaba kimeze neza ndetse igihugu kikaba gifite umutekano ndetse ubungubu igihugu ndetse n'abanyarwanda muri rusange bakaba ari bamwe, bakaba bose ari bene Kanyarwanda. Bakomeza kugenda batwereka amateka yahashize abanyarwanda benshi bapfiriye mu bice bigiye bitandukanye, bapfiriye muri stade Amahoro ndetse n'abagiye bapfira mu bice bigiye bitandukanye ariko mu nsengero ndetse no mu mastade ubona yuko ariho abantu bagiye bahungira ari benshi ariko bikananga abanyarwanda bakahapfira ari benshi. Ubona yuko abanyarwanda baciwemo ibice ariko bakabigwamo ugwango, ariko ubungubu amahoro n'umutekano bikaba ari byose mu Rwanda. Ariyo mpamvu ibi bihe buri mwaka tugomba kujya twibuka ku buryo aya mateka atagomba kuva mu mitwe y'abanyarwanda, kubera ko ibi ntago u Rwanda rwifuza yuko ibi byazagaruka ndetse hari uwakongera kugaruka guca amacakubiri mu banyarwanda ndetse abuza abanyarwanda kuba bakumvikana ndetse kuba baba umwe muri rusange. Ubwo rero n'ibiganiro bikomeje kugenda bitangwa mu buryo bugiye butandukanye, n'ubuhamya bugiye bukomeje kugenda butangwa ndetse n'abasportifu muri rusange gukomeza kugenda twiyubaka kuri inshuro 31. Urubyiruko by'umwihariko abakoresha imbuga nkoranyambaga namwe mukomeze kugenda musigasira amateka ndetse mukomeze kugenda mutarebera umuntu umwe wabasha kuba yapfobya jenoside ndetse yapfobya amateka ibyaranze umwaka w'1994. Muri rusange reka tubashimire kandi mukomeze kwibuka mwiyubaka, mwirinde rubyiruko nshuti banyarwandakazi, mukomeze kugira ibihe byiza, mwibuke mwiyubaka.